Jewe bitewe nuko nayibonye njewe iyi mvura yaguye mvuye nyabuko kunyagirwa ntirangira hano imvura nabwo ajyana umuntu nayo imvura yanyagira umuntu tumuvanemo imyenda y'imbere kwemo na bogisi twese tumenye ko twambara setire nabwo yakuvanamo ipataro kuvanamo setire na bogisa igereho wapi nabwo byashoboka uyu murakekwa ko yaba yayishwe akajumamo hano muri ruhurura kuko na ruhurura nabwo igeze yuzura cyane ngibe yaba yahurukana umuntu hari amadodani ya ruhurura harimo hasi hejuru uyu muntu yishwe nimugoroba wenda niko umuntu yakeka akajugunywa ahangaha kuko afite igikomere ku rutugu nangaha aha ntabwo byashoboka njye niko ndi kubyumva bikorwa iperereza ryimbitse ku iperereza ryimbitse bakora iperereza bagashaka umuntu ikintu cyamwishe ariko ntabwo ari amazi yamwishe amakuru y'urupfu rw'uyu muturage wasanzwe muri ruhurura iherereye mu murenge wa nyakabanda mu kagari ka nyakabanda ya kabiri yamenyekanye ubwo imvura yari ihitutse ahagana ku isa cyenda n'igice bikira saa kumi z'amanywa kuri uyu wa gatatu tukimara kumenya amakuru twanyarukiye muri aka kagari ka nyakabanda ya kabiri dusanga abaturage ari benshi bashungereye uyu murambo mu majwi yabo bavuga ko uyu muturage ashobora kuba yishwe akajugunywa muri iyi ruhurura cyane ko yasanzwe yambaye uko yavutse afite n'ibikomere ku mubiri nicyo bamwe mu baturage bahereyeho basaba ko hakagombye gukorwa iperereza ryimbitse ku rupfu rwa nyakwigendera nari nciyeho gutya ngiye mu kazi nsanga abantu barahagaze bari kureba icyabereyemo hariya ndebyemo nsanga ni umuntu wahapfiriye ariko nahamagaye ribu ndabibamenyesha ubu turacyategereje ngo turebe bahagere bagire icyo bakora wenda ariko umuntu aracyarimo hariya nari ngerageje kubahamagara nabahamagaye nabibabwiye byanga byakunda imvura yaguye uyu munsi ntabwo ari yo yabamanukanye umuntu ageze mutemu hariya biragaragara ko yakomeretse kandi wenda ari nk'umuntu wamugiriye nabi kuko yamukuyemo imyenda n'ibintu byose mubonye nonaha mu masaha saa kumi n'igice turakeka ko bamwishe imvura yaguye nyinshi cyane imvura ko bihise mu kanya ari nyinshi birashoboka yuko imvura yabiguye ikaba imutwaye mu mwanya yanasinze cyane ko ntawe uzi ibihamya byo kuba umuntu mu muhanda ntabwo amenya ngo umuntu wishwe n'iki aje tumubonye gutya aha ngaha muri rigore ntawe uzi uko yaje muri rigore ntajya amenya kimwe gifatika yuko waba uzi ikintu cyamwishe ashobora kuba yishwe n'imvura cyangwa se akaba agasinda akagwa mu muhanda akabura umwegura imvura ikamutwara byose birashoboka ntacyo bari bafite ariko gifatika yuko umuntu yaba yishwe n'umuntu cyangwa yishwe n'igihe cyo nasimbara aho ni imvura yesi bibasigize iyo somo bwo murasaba ko inzego z'umutekano zakora iki kuri iyi somo ntacyo inzego z'umutekano ntacyo wazirenganya kuko ntabwo isomo ntabwo umutekano uhagarika imvura mu kirere kuko cyane cyane umuntu inzu yagwaho ntabwo bavuga ngo umutekano wari umutekano ushinzwe abantu barwana mu muhanda abantu barasana wenda n'urugero kuko ntabwo bavuga ngo imvura yagwisha umuntu ngo umutekano urabireba nose imvura yiguye barayihagarika n'imana hari igihamya cy'uko ari imvura yamwishe ku buryo inamutwara imyenda ikavamo kirahari kuko ari mu mazi hasi mbese kuba ari mu mazi hasi yagiye muri ruhurura y'amazi wumva atari igihamya gifatika kuko ntabwo ari ku muhanda cyangwa muri jaride y'umuntu cyangwa ku gipangu cy'umuntu ku muryango w'umuntu icyo rero nicyo kumva bahisha kuko warebaho wenda ngo yishwe ari umuntu wamurashe cyangwa akamukubita icyuma ibyo byari bifite ikindi kimenyetso yafashwe n'amazi ajya muri ruhurura nk'uko tumusanze twese nta muntu kano kanya uri sitere kuyavuga ngo namubonye agwa hasi cyangwa namubonye agwa muri ruhurura ntawumuzi turamuzi ko yamubonye ko ari mu mazi ari mu mazi ntawe ubizi ashobora kuba ari mu mazi yishwe n'amazi cyangwa se n'ibindi wenda ariko kano kanya twakemeza amazi ko tumusanze mu mazi tumuze ku gipangu cy'umuntu twavuga ati yenda umuntu afashe ku gipangu cy'umuntu niho yiciwe wenda turabazanye n'igipangu none ubu ngubu twabaza amazi ubu twabaza imana kuko kari gusha imvura ntabwo mwabaza imana imana igusha imvura ahubwo ubwo ni umunsi ugeze ni isaha y'umunsi ugeze niyihe nama watanga ku bantu bashobora gukoresha inzira nyabagendwa mu gihe babona imvura ari nyinshi irimbanyije iyo imvura iguye nahita gusanga ari umuntu uzagusanga ikakwica ari wo munsi wawe nta nama natanga aho ngaho rero ahubwo inama yawe niyawe n'imana yawe inama si gupfa wabitegura kuzapfura kuzi ushobora kugenda kwa nzoga ugasohoka ushobora kujya muri dushe ukagwa muri dushe ugapfa ngo se wabwira umuntu ugenda mu kamakaro ngo wikandagire unonere amakaro bibaho itariki yawe n'umunsi ugeze urapfa ukurikije igihe mwamuboneye n'aho amasaha ageze ubutabazi bwaba bwakozwe ntabwo mbona bwahubwe ahubwo iyo wumbaza icyo ngicyo kare wose wumbaza icyo ngicyo ahubwo ubutabazi buri hehe ahubwo iyo wumbaza icyo bari hehe ubwo ubutabazi buri hehe yewe na polisi irahari da yahageze ariko nawe niyo yaguze hano ku murenge wa nyakabanda
nuse iyo modoka y'ambulance bavuga ngo ifasha abantu kandi n'icyo namufasha napfuye funda mufasha iki yera ifasha umurambo ivana umwanda mu nzira ijyana umwanda ariko nacyo nabushobozo mbona ubutabazi ukuntu ubona mukanya imvura imiragwa nibwo harimo abapeti babiri kwa kundi bagira batorogoro turutwo twuma muri ruhurura ibwo bese bavuga ati dura hano harimo umuntu wapfuye twari duhagaze hariya turimo twugama imvura none ubwo ngiye kuntu mbibona iyi mvura ntabwo yari nyinshi cyane ku buryo njyewe yatwara umuntu ngaka kuko n'abantu ubwabo bayigendagamo ni ukuvuga ngo uyu muntu ukuntu namurebye hano ku rutugu afite ibisebo by'ibirarane by'ibirarane hano mu mugongo bigaragara ko ari nk'abantu bamugiriye nabi none babona nk'imvura iguye bagahita bamushyira muri ruhurura ikamutembana mu maso kuko iyi mvura ntabwo ari nyinshi kuko n'abantu benshi bayigendagamo ubusanzwe ikibazo hano cy'umutekano gihagaze gute ahubwo ikintu nasaba nk'ubuyobozi bakaze umutekano urabona nk'ubungubu nkura musaza gutemana agacupa yasinze bivuga ngo rwose abantu bose waba wanyweye agacupa kiwe yakwihangana imvura yagwa akugamiraho yakanywereye akareka gusohoka cyangwa bano bantu bakora za ruhurura mu muhanda zino zitemamo amazi bakagenda bashakisha uburyo bashyiramo utuntu tw'utugiriyaje ku buryo nka nyuma ya metero nka 200 cyangwa 100 umuntu atatema ngo arenge kuko urabona barakora imihanda bamara gukora imihanda muri za ruguru muri za ruguru ruhurura ugasanga nta kintu ushyizemo cyatangira umuntu ugasanga mu kilometero umuntu yagenda akaba yarukanywe mu kilometero amazi amutwara ahubwo bano bantu nka zino kampanyi zikora imihanda nka horizo zino kampanyi bari gutanga bashakisha uburyo bazajya bashyiramo utuntu muri ruhurura dutangira amabuye cyangwa abantu ku buryo umuntu amazi amutwaye atarenga nka metero 100 ari kugenda tugaruke ku cy'ubutabazi icy'ubutabazi rwose murabona nk'ubungubu ntabwo barahagera uretse uyu muyobozi wa polisi umaze kuhagira umuyobozi wa polisi turashimira namwe BTN mumaze kuhagera nawe rwose mubona ko ubutabazi bwo ruri kugenda bagera ngiye bitewe nk'uko nayibonye ngewe iyi mvura yaguye mvuye nyabugo kunyagirwa ntirangira hano imvura ntabwo yajyana umuntu ntabwo imvura yanyagira umuntu imuvanemo imyenda y'imbere mukuyemo na bogisi twese tumenye ko twambara setire ntabwo yakuvanamo ipataro kuvanamo setire na bogisa igereho wapfa ntabwo byashoboka uyu murakekwa ko yaba yayishwe akajumamo hano muri ruhurura kuko na ruhurura ntabwo igeze yuzura cyane ngo ibe yaba yahurukana umuntu hari amadodani ya ruhurura harimo hasi hejuru uyu muntu yishwe nimugoroba wenda niko umuntu yakeka akajugunywamo ahangaha kuko afite igikomere ku rutugu nangaha aha ntabwo byashoboka njye niko ndikubyumva bikorwa iperereza ryimbitse bakora iperereza bagashaka umuntu ikintu cyamwishe ariko ntabwo ari amazi yamwishe umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo wa Nyakabanda ya kabiri yatangaje ko nta muturage bigeze babura muri aka kagari ndetse agira inama aho abaturage mu rwego rwo kwirinda kugenda mu mvura bishobora no gushyira ubuzima bwabo mu kaga nshingwabikorwa w'agateganyo ndayizeye umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'akagari ka Nyakabanda ya kabiri mu by'ukuri mu imvura ihise ahagana saa kumi n'iminota yindi ubwo abakozi bashinzwe isuku hano muri uyu muhanda bageraga hano basanzemo umurambo w'umuntu tutabashije kumenya imyaka ye kuko ntabwo twabashije kubona isura ye kuko aracyari mu mazi nk'uko mwabibonye namwe urupfu ntabwo kugeza uyu mwanya ntabwo tuba twamenya icyaba cyamwishe kuko twamubonyemo gutyo imvura ihise gusa turakeka ko ari amazi yaba yamumanuye amazi y'imvura murakoze abaturage baravuga bati hakagombye gukorwa iperereza ryimbitse ku rupfu rw'uyu muturage tutaramenya uwo ari we kuko haguye imvura nke idashobora kuba yakwica umuntu muri ubu buryo ngo inamukuremo imyenda asigare yambaye uko yavutse hagiye gukurikiraho iki igikurikiraho dutegereje urwego rwa RIB kugira ngo rubashe gukora iperereza ryimbitse koko abashe kumenyekana icyateye urupfu rw'uyu muturage hari umuturage mwari mwabuze ku buryo mwakeka ko yaba ari urimo hano muri iyi ruhurura kugera kuri iyi saha nta muturage wari watangaza ko hari uwo babana cyangwa se undi wundi waba wabuze ariko turakomeza gutanga ubutumwa kugira ngo turebe niba hari uwaba wabuze niba hari umuturage utuyemo hano mu kagari kiyobora Kanyakanda ya kabiri cyangwa se niba ari ahandi handi muri iyi mirenge twegeranye
ikibazo cy'umutekano gihagaze gute mu busanzwe hano? Ikibazo cy'umutekano nta kibazo kindi gisanzwe cy'umutekano gihari ku buryo twakeka ko ariho uru rupfu rw'uyu muntu rwaturutse. Nubuye butumwa mwaha abaturage bashobora kubona imvura iguye bakayituriramo bakayigendamo ku buryo bashobora no gukubitwa n'umuvumba w'amazi nabyo bikabaviramo urupfu? Ubutumwa nk'uko bisanzwe muri ibi bihe, ubutumwa turi guhereza abaturage bujyanye no kwirinda ibiza, tubabwira ko buri wese ahama hari mu rugo adakwiye kuba agendagenda mu mvura kuko bishobora guteza impanuka nk'uko uyu muturage byagenze. Abaturage banenze inzego z'ubutabazi ngo kubera yuko batabaje nyamara kuva ubwo twakoraga iyi nkuru, usibye polisi n'inzego z'umutekano zari zahageze, urwego rw'ubugenzacyaha RIBU bari batararucuryera uyu murambo wa nyakwigendera ukigaramye muri iyi ruhurura. Amakuru mashya tuzamenya ku rupfu rwa nyakwigendera tukaba tuzayagarukaho mu makuru ya Tata. BTN TV mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papa.